ザボリン社。¡Suscríbete al canal!
mavuta guhe sura nta sura wagiraga mavuta guha gaciro mu muryango baraguciye mvuga tuzapfa ntacyo wimariye cyakiri iyo ndirimbo ngo yarahatubereye nze mwere turataramira imana igishaka kibe nta handi n'undi muntu apfuye abirangiye n'amakipe yatsinze araserebura kandi hari n'igihe atsindwa akakidukora twari twizeye insinzi barangiza bagatsindwa kuri sitade bikatubabaza none twebwe turi imbere y'ikipe itagitsindwa yitwa ikipe y'ijuru ihera mu kwa mbere itsinda ikageza mu kwa cumi n'abiri yatsinda isoko ryo gutabara bera abamwikomejeho ntibaburana ntibabwirirwa iyi kipe yihabwa icyubahiro ikomerwa amazi ikipe y'ijuru n'imana irakabyarira agahera amavuta aguha agaciro bakavuga tuzapfa ntacyo wimariye uzapfa uzerera uzarindagira wakwikoza ahantu gakeya wabwira uwiteka ndavuga ati n'uwiteka nza gutabara nzagukuraho umwako nzagukuraho karande z'iwanyu nzakuzamura uzaba ukomeye iwanyu wagira ikofi hano iva bakavuga bati inama iraba ari uko karora aje nataza ntabwo iba imana iduha amavuta mu izina ryane komera imana Yibuka intare zawe ishwanyaguza, yibuka idumuriza
imana duhaye ko hari ho bifuza ibi bintu babibuze hari ihugu wajyamo ugashaka igitirano kakibura ariko tugize imana mu gihugu cy'u Rwanda nahandi hake hake na hake ariko twe tugize imana tugize amahirwe reka tutangarize isi ibingibi mubone igitaramo tuzagikomereza mu ijuru Yesu azaza Yesu azaza iyadukuye ku birago ikadukura mu bishangara ikadukura mu mbagara ikadukarabye imyaka ikadusigumye ari umwera twari dufite ikaturinda kurira ku rukoma hari mu nkoko ikadukura kurira ku nkoko ikabikugejeje no ku iparato ikagukura ku rutara ikabikugejeje kuri dodoma ikagukura mu bishumba ikagukura kutujumba dutonya wafataga nka 17 icyarimwe wewe ukuntu ari duto ukabona ntiwabiva ukagiturira rimwe ari 15 idukuye aho ngaho ikabiguhaye imvange z'ibirayi zirimo amavuta igukuye mu kwisiga amamesa n'amavuta y'inka uyu munsi ukamwasha no gukubitaho ka fondo te ukaryanisha umukara n'umweru icyatsi n'ubururu yewe komera imana amashyi wiko ibyo bitume dukorera imana twirinda ibyaha twe kwikamira mu kitose nta kitakoze ibyo byose mvuze nge byambaye ari iyo myati wabaga washyiramo igiceri kikajyamo ari ugucanisha imbagara none munsi muracanisha gaze koko ugatinyuka ngo mabuja turateka dore ba mabuja sha ni mabuja turateka iki mukikiriza nta nisoni ba mabuja mwe ba mabuja haleluya imana yacu izabikora ku mugaragaro izuba rigize rite kubitaho iyo ndirimbo mwereke kubitaho kubitaho niho hahandi Sakala kupa tukuni changwa wakati kila.
kora giye kubiniga rimwe yongera ibinige kabiri yongera ibinige gatatu yongera ibinige ibitembagaze hose uzajanye sinazimya uzajanye sinazimya zaburi nshya You are to me as I Hari igihe narwaye ndaremba Nangira gutekereza ku rugendo rwo mwisi ndurangije Icyo gihe ndahumiriza cyane Ntegereza ko nahinguka mu rurembo rw'iwacu ndabibura Iye baba we maze ndababara Hari igihe narwaye ndaremba Nangira gutekereza ku rugendo rwo mwisi ndurangije Icyo gihe ndahumiriza cyane Ntegereza ko nahinguka mu rurembo rw'iwacu ndabibura Iye baba we maze ndababara Ariko n'ubundi niyo yayo Gakondo nyiri turayitashye Ariko n'ubundi niyo yayo Kuko amaherezo y'inzira ni mu nzu Turabarizwa muri iri cumbi Gakondo nyiri turayitashye Kenewe kuruta itangira Agaciro k'ubuhamya bwa muntu ntikareberwa Nuko yatangiye areba uko yarangije Ijuru rikorerwa tukiri bazima Icyo waremewe gisengere Imana imbaraga ugisohoze Nahubundi bwo ucyahava umunsi umwe Iherezo niryo rikenewe kuruta itangira Agaciro k'ubuhamya bwa muntu ntikareberwa Uko yatangiye areba uko yarangije Uri korerwa tukiri bazima Icyo waremewe gisengere Imana imbaraga ugisohoze Nahubundi bwo ucyahava umunsi umwe Ariko n'ubundi niyo yayo Kuko amaherezo y'inzira ni mu nzu Tubabarizwa muri iri cumbi Gakondo nyiri turayitashye Ariko n'ubundi niyo yayo Kuko amaherezo y'inzira ni mu nzu Tubabarizwa muri iri cumbi Gakondo nyiri turayitashye Se va a sentar cuando mami va a pasar a chirar
imbaraga z'amaboko akomeye nyuma y'ubuzima bwo kuba mu isi tuzaca mu rupfu kuko Yesu yaruhinduye irembo ryo kwinjira ubutumwa mbaha ntimurutinye abazagenda mbere muzabibabwira ko natwe turi inyuma amarembo natwe twemeye kuyinjira nkeneye ubutumwa bakunzi banjye abimana yarindishije imbaraga z'amaboko akomeye ubuzima bwo kuba mu isi tuzaca mu rupfu kuko Yesu yaruhinduye irembo ryo kwinjira ubutumwa mbaha ntimurutinye abazagenda mbere muzabibabwire ko natwe turi inyuma amarembo natwe twemeye kuyinjira Kono njiri ya tuwaitashe Ayuko mundi liyo yayo Kuko maerezo inzira ni mundu Tuwabarizwa muliri chumbi Kono njiri ya tuwaitashe Tugushimiye ko waduteguriye gako pose na randoma evone nubwo turuha nubwo tunyagirwa nubwo izuba riduteza umucucu ibicurane bikadufatana n'imbaraga sazo muri anegisi mu masengesho nubwo imyenda yikunja nayo kugura ipasa kabura hari n'amato pasayo Mashaka kabyimbira mu mabera yabanyirayo abana babuza akanya koko nka kubera umwanya wacu tuha imana ufite gakondo wateguriye abagukunda ntabwo uri umunebwe warubatse waduteguriye aho tuzaruhukira imiruho izina rya duteguriye rihabwa icyubahiro mu izina rya Yesu turirimbire imana iguhe umugisha Uwiteka niwe mana Kano kano ni keza ariko moyo mukigije yo nibakavaho Ngira ngo binyorohere kurushaho Kagakeka kanje kahoza ha Ongera mukandamburira ha Umugore ufite igitenge hafa kinzanire turirimbira Imana Nubundi Yo ya yo utakuvuga yavuga se wahehe yavuga nyina wahe yavuga bakuru bese oya mana tuzakuvuga warakoze warakoze mana warakoze warakoze yewe mana warakoze iye iye umugabo ni kabiri gutegura kubaho Iguhesha imbaraga zo gutegura iby'ubuzima byagutunga ariko no gutegura kuzapfa biguha imbaraga zo kubasha kubana neza n'abantu kugira ngo utegure gakondo yaho uzataha kuko ijuru rikorerwa tukiri turi bazima twibeshaho ntidusebye Imana yacu turi bazima muri uko kwibeshaho tunakorera Imana tukazaba turi gutegura aho tuzaba mu ijuru n'ubundi niyo yaya pa Mani dutera gashinge karimo umuti witwa kutita ku byisi bizatume dusoza tudasebye kandi kidusebya twiriranwa tukanarara Terreno zambe no fisare na ki engani ngazima nyani potezaye yuyu Benitorisa esha izo mbaraga nta handi wazikura keretse muri Yesu
uwo niwe wenyine witwa imparatura amabuye ya rugereka amashyamba yatinze ku musozi witwa mu bicuku by'amajoro atinze kurera yono yahabangira uruhetame rw'umuheto warwigonzi uruhetame rw'umuheto warwigonzi ugondoka ababisha bose bakabwiriranira igihumura guhera bakazanza mu kudasebye kandi kigusebya gihari uruhetame rw'umuheto reka mbereke gato ndirimba uko barubanga bawubanga baca bugufi bakiheta suforume y'umuheto uyu ni umuheto warwigonzi bawita gushaka mu maso h'Imana ariko wagondoka ababisha bose bakagwiriranira igihumura guhera bivuze ngo mu gusenga tuhabonera imyambi mu gusenga turahaforera twayarangiza abazimu bakagwirirana bakazazanza mu katudasebye kandi kidusebya cyari gihari tukahavana imbaraga zidushoboza kweguka tukema tukagororoka umugongo turebye uwo wagorora umugongo hakoreshejwe inkoni ariko arangije na wagorora umurongo maze ubugonge n'ingonga byari kutwonka amaraso abigongera mu ikorosi rya Gorogota arangije agorora amapine yerekeza hepfo iriya mwanya mutezi amujaburira akantu akamujarika ahantu we amujuju by'ukuntu amujogora umugongo aramutagangaza intagarira ziba kuva cyagihe kugeza n'ubu shitani aracyapfoba iyo amujogoye yongera igira ite imujogore mukeka we bakwigizeyo tayiwe ni murake mvuge imana ivuge mpagaze neza cyangwa nyivuge mpengamye tu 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 mbangu dudango naha nanjye mba nirwanaho have have Yesu we Yesu Kristo mwami w'abakirisitu mendi wakana tota sizima ndumva ndi gufashwa reka ndirimbe vuba ibisazi biri kugenda bigwira Icaye kuri yale pe iravuga itibare byose ndabi hindura bishya icaye kuri yale pe iravuga itibare byose ndabi hindura gishasha uko kigiye kwaduka se ntimuzakimenya nzarura inzira mu butayu ntembeshe imigezi mu kidaturwa ibya kera nimugibuke kandi byashize mwe kubyitaho nzongera nkore ibindi uwiteka nyiringabo arirahiye ati dore ngiye gukora ikintu gishyashya ubukwe kigiye kwaduka se ntimuzakimenya nzarura inzira mu butayu ntembeshe imigezi mu kidaturwa ibya kera ntimubyibuke kandi byashize mwe kubyitaho izongera ikore n'ibindi Thank you.
zuba Uhishe nubundi uturutzi burengera zuba Ya miriro wabonye ya chamwe nunganzi satani Nzajya nyizimya, nzajya nyizimya Nzajya nyizimya zimya Nzajya nyizimya zimya Nzajya nyizimya zimya Uhishe nubundi uturutzi burengera zuba Iyo miriro yose yacanwe n'umwanzi satani Nzajya nyizimya zimya Mwana wanjye nzajya nyizimya zimya Nzajya nyizimya zimya Nzajya nyizimya zimya Jenga kama kuba kurutonde rw'abatabarwa dore nawe wagezeho ibikureba ikijisho dore imana ibifashe mu ngoto ugiye kubiniga yongera ibinige yongera ibinige yongera ibinige ibitemagaze hasi kuko imbaraga z'ibishoboza ari nta muntu zitira na nyuma ya zerira kora Izagira cyiza imabayubaha bose izabashyiriraho agakinga kamakuba ku rutonde rw'abatabarwa dore nawe wagezweho ibikureba ikijisho dore imana ibifashe mu ngoto igiye kubiniga rimwe yongera ibinige kabiri yongera ibinige gatatu yongera ibinige ibitemagaze hose kuko imbaraga z'ibishoboza ari nkawe izitira na nyuma ya zerira kora na nyuma ya zerira kora na nyuma ya zerira kora Nzamurira umukeka wigira habareba cyane bose Murabyibuka ko indirimbo ya mbere ni ya kabiri dufashwa twicaye Ahantu hemewe ni muri tribune y'icyubahiro hepfiri ya muri VIP niwe bemererwa guhagarara Ni intebe okay intebe Ariko na nawe kubuzi uko hari ibintu utabona uzinduka wicare hafi bitewe n'impamvu zawe. Sibyo? Kubera ku mpamvu z'igihe wavukiye uza mbere wicare hafi kugira ngo utabangamirwa. VIP biremewe ukenera guhaguruka ubwo azajya agenda gake ajye muri VIP ahaguruke hanyuma abanyamasengesho bemererwa kubyinana n'umukozi w'Imana. Sawa. Mwebwe mwarabohowe bikaze. Mwebwe murabyemererwa. Ariko mutarenzaho
Ngize amahirwe yo kugaruka ku kinteko ari hashize iminsi itari mike ariko igihe maherukira bari bampanuriye bambwira ko Uwiteka agiye kumpa none yarampaye barongera barampanurira bambwira ko Imana igiye kumpa kudufaranga udufaranga natwo maze iminsi ndi gutera imbona ahantu nkabona turimo turagenda tunsanga barongera bampanurira ko muri utwo dufaranga Imana impayemo inzu mu mujyi wa Kigali hashize iminsi itatu mvuye kuyishyura urumva uko bisa kose mbo ndacyari mu bukode ariko mfitemo iminsi 15 kugira ngo yange mbanze nyanogonoremo nindangiza nyivemo nje mu nzu yange iri mu gipangu cyayo harimo umuriro na konteri yaho y'amazi ubwo ni cash power na konteri mu gipangu cya broke sima ifite porotayi y'urugi rw'icyuma ikagira inzugi za metalik urw'imbere n'urw'inyuma ikagira parafo n'ibyumba bitatu ku mukingo ahantu hejuru heza ifite imbuga ya beto kandi kuri gare ya Karurum Pasika niba uzajya guturi gasanze n'inyuma yawe uzagenda nge ni Karuruma hafi ya Nyabugogo ibyo mwamanuriye byarafashe umwuka w'iteka bagarukeho mwongere mu mpanurire hanyuma bari banahanuye ko umugore wanjye Imana imuhaye ubucuruzi ikamuhihirwe muri bwo nibwo tumaze iminsi tubonamo umugisha pasikari warabizi umugisha waraje aleluya yashoreranye na Mina oya reka mbabwize ukuri nubwo narya kawunga ariko ndi mu nzu yanjye ntakodesha nta muntu ufite ishyari ngo aceceke ariko umuntu udafite ishyari yitunatuna nshimira Imana tuyiterere haleluya rimwe kabiri gatatu umva ko inyanza bogeza uyu munsi turogeza Imana nta wundi ubyiyumvamo ngo ayitere kabiri gatatu hari ukuntu abantu bagiye babitubwira bakatwese ikoroka nta n'inzu babonye njyewe narayiguriye ku mafaranga nibye icyangombwa cy'ubutaka barakimpa nzajya gukora mitasiyo ejo bundi ku murenge wa Jabana indirimbo ngiye kuririmba yitwa n'ubundi niyo yayo iyi ni indirimbo nahimbye maze kuzuka ubwo narwaraga nkahwera bakanjyana mu ijuru bakahanyereka nkagaruka ku isi nyuma yaho bamaze kumbwira ngo subira ku isi imirimo irakomeje hanyuma nezezwa no kuba ndiyo ariko mbabazwa no kubona ngarutse hanyuma yaho rero naje kugira gutya nanone najya nisinzirira nkumva baranyibye iriya bajya batwiba ukumva kuka kakuvuyemo ngo nkagenda nagera iriya mu birere ntegereje Imana ntarayibona na Yesu ataraza nkumva barambwiye ngo waryaga umunyenga w'uko abera bazatangwa busubiye y'akazi karacyakomeje murabona gakomejera yo mpita mvuga nti nkurikije ukuntu nahabonye ari heza n'ubundi niyo yayo nararwaye nyuma yaho ariko nzasubirayo